Mbahe ikaze kuri uyu muyoboro Kabura Farms. Umuyoboro wo twigiraho wo dusangiraho ubumenyi ku bijyanye n'ubworozi bw'ingurube. Ni umuyoboro udufasha kugira ngo twumve neza ibyo dukora, ndetse unafashe abashaka kwinjira mu bworozi bw'ingurube kubijyamo mu by'ukuri bazi icyo bagiye gukora. Ubushize tuganira twagiye tureba uburyo butandukanye bushobora gutuma winjira muri no business kuri we wabyiyemeje, ndetse no kuba watangira kubukora wowe ushaka kwinjira muri ubu bworozi. Uyu munsi turaza kureba ku bijyanye no guhitamo icyororo. Kuki tugiye kureba ibijyanye no guhitamo icyororo? Ni ukubera ko tumaze iminsi turi mu rugendo rw'igenamigambi cyane cyane ku bagiye gutangira korora, ndetse n'abasanzwe borora ariko bateganya guhindura icyororo cyabo. Wahitamo icyororo gute? Ni iyihe mpamvu yo guhitamo icyororo? Ndagira ngo duhere mu by'ukuri ku bijyanye no korora. Ibyo wagombye kwitaho, ugomba kwita ku guhitamo icyororo ushingiye ku bintu by'ingenzi bizatuma ubworozi bwawe buzamuka ubona umusaruro. Guhitamo icyororo rero ntabwo ari ibintu wagombye guhubukira nk'umworozi cyangwa se ngo winjire mu bworozi gutyo, ahubwo hari uburyo ugomba kubikora, kuko amahitamo mabi nk'uko nabibabwiye ashobora kukuganisha mu gihombo kandi kuzakivanamo bikazakugora. Guhitamo icyororo bishingira ku buzima bw'umugana. Umugana n'ingurube nyinshi, nk'uko inka nyinshi tuvuga ishyo, ihene nyinshi tukavuga umukumbi, ibintu nk'ibyo. Umugana rero ugomba kumenya ubuzima bwawo uko ubayeho. Hanyuma ikindi ugomba gutekereza kandi ukazirikana ko umuganga w'amatungo ari ingenzi. Ugomba kumwiyambaza aho bishoboka kugira ngo akugire inama, ndetse anagufashe gusesengura amakuru y'ingenzi, cyane cyane ayerekeranye n'ubuzima bw'ingurube. Ubuzima bw'ingurube, ndavuga ubuzima bw'ingurube ugiye kuzana. Hanyuma rero hari ibyo ugomba gutekerezaho, ukazirikana, ugakurikiza mu gihe ugiye korora, nyine nk'uko nani mbivuga. Kugura no guhitamo icyororo hari ibisabwa twakwita nk'amategeko, cyangwa se bisaba kwitonderwa kugira ngo umworozi yizere ko ahisemo neza icyororo cy'ingurube agiye kuzana mu matungo ye. Icyo gihe rero ni iki? Icya mbere, mugenzi wanjye, niba ushaka korora kandi ukorora neza rwose, hitamo ubwoko ushingiye ku myororokere yako, cyangwa se icyo twakwita genetics. Impamvu tuvuga genetics ni iyi. Ushobora gutekereza ukavuga ngo ngiye korora Ragi White, ariko mu by'ukuri utazi ngo ingurube zo mu bwoko bwa Ragi White 100% zibyara ibyana bingana iki. Hari zibyara 18, hari n'izidashobora kurenza 9, nk'uko twabibonye bwa bwoko twita ngo ni gakondo. Hari zibyara 15, hari zishobora gucutsa, hari n'izidashobora gucutsa. Hari, murumva, ugomba guhitamo ibijyanye n'ubwoko ushingiye kuri karite yabyo, ukurikije n'ibyo ukeneye. Ngira ngo aho ngaho ho turabyumva kimwe. Ikindi ugomba gutekerezaho ni ubuzima bwayo. Kumenya ubuzima bw'ingurube ugiye kwinjiza mu cyororo cyawe ni ingenzi kandi ni ngombwa. Ibi rero bigufasha kumenya niba mu by'ukuri ya ngurube ugiye kuzana yihanganira indwara. Hari ingurube zirwaragurika, ni nk'uko no ku bindi, no ku matungo, inka z'imvange zihanganira condition climatique, inkoko kimwe nabyo nuko. Ugomba kumenya rero ngo ingurube ngiye kuzana ese yihanganira indwara. Kumenya ubuzima bwazo ni ingenzi kuri wowe mworozi. Ibi ngibi ngira ngo tubyumve neza. Kumenya ko hari ingurube zikunda kurwaragurika, kumenya ko hari ingurube zitarwaragurika, ibyo ngibyo ugomba kubimenya ukabikurikirana
kugira ngo bizagufashe mu gihe waba wazizanye utazahura n'ikibazo. Ikindi nanone ugomba gutekerezaho ni isoko. Kuki ugomba gutekereza ku isoko rero? Ndagira ngo ahangaha naho tubyumvikaneho. Impamvu ugomba gutekereza ku isoko nuko isoko niryo muyobozi wa business. Urimo urabyumva? Isoko ni wo muyoboro wa business. None se wakorora nkubaze, wakorora ibyo utazagurisha se? Utabonye abaguzi se wazirya zose zukazimara? Ugomba rero korora uzagurisha, cyane cyane ko uba ubikora nka business. Ugomba gutekereza ku isoko kuko isoko niryo rigena byose. Isoko rifite ibyo risaba. Hari isoko ry'ingurube z'inyama, hakabaho isoko ry'ingurube z'ibikomoka ku ngurube bitari inyama. Urugero, hakaba ari nk'isoko wenda ry'ingurube zitanga ibinure aricyo zagenewe. Ibyo ngibyo ugomba kumenya, ndetse no guhitamo ubworozi ukora. Ugomba kuvuga uti nzorora ingurube zagenewe inyama gusa, cyangwa se nzorora ingurube zagenewe ibinure, gutanga ibinure. Twabonye akamaro k'ibinure mu kiganiro cyatambutse. Niba utaragikurikiye wareba ku cyatambutse. Isoko rero ni wo muyoboro wa business. Ibyo dukora byose tudafite isoko, ndakurahiye ntabwo twatera kabiri muri business. Ubuziramuze cyangwa se quality, niba ingurube uzanye zifite umuze, nta kintu zizakugezaho. Icyo cyororo rero ugomba kugitekereza ukavuga uti ingurube ngiye kuzana zifite quality control. Ese ntabwo zirushya? Ese aho nzijyanye ikirere cyaho kiberanye n'imiterere yazo? Ibyo byose ugomba kubitekereza mu gihe urimo kwandika ku rupapuro ubwoko bw'icyororo ukeneye. Intambwe ikurikira cyangwa se ingingo ikurikira ijyanye no gushyira umuganga w'amatungo muri business yawe. Kuki tuvuga gushyira umuganga w'amatungo muri business zacu? Veterineri ni umuntu w'ingenzi mu guhitamo icyororo. Akugira inama ku buzima, akugira inama ku miterere y'ibiraro, akugira inama muri environnement ugiye kuzororeramo. Ibyo ngibyo biragufasha. Ifashishe rero veterineri ubizobereyemo mu gusuzuma ubuzima bw'umugana cyangwa se ingurube zawe usanzwe utunze kuba zitunze, amenye ubuzima bwazo, hanyuma bizagufashe no gusuzuma ubuzima bw'izo uzazana kugira ngo hatazadukamo indwara zikagutera ibibazo. Rero veterineri wawe agomba gusesengura ubuzima bw'ingurube utunze, hanyuma noneho akavugana na veterineri waho uzagura icyororo. Wa mu veterineri waho uzagura icyororo avuga ku buzima bwa za ngurube, baganira ku buzima bw'ingurube. Ese ingurube tugiye kugura aho ngaho ziteye zite? Nta kibazo zifite? Wa mu veterineri waho ashobora kuvuga ati ingurube za hano nibyo zimeze gutya, nimuzigura muzazitereza inkingo kuko niduheruka gukingira. Ibyo ngibyo veterineri wawe akaba abizi, hanyuma akagaruka akakubwira ati rero ingurube ugiye kuzana kubera ko zidaheruka gukingirwa, ni byiza ko twateganya n'inkingo. Ibyo ngibyo bikajya muri rya genamigambi twavugaga, turimo turabyumvikanaho. Cyangwa se akavuga ati kubera distance, intera iri aho tuzazikura n'iyi famu yacu, reka tuzashaka umuti urwanya stress. Ni urugero, urwanya stress. Veterineri ni uw'ingenzi mu bikorwa by'ubworozi bwacu. Intambwe ya kane, baba veterineri bamaze guhura, buri wese agakora consultation ku wundi kugira ngo ubone amakuru yawe y'ingenzi. Ni byiza guhuza ya makuru y'umugana wo kwa wa wundi uzaguha icyororo ndetse n'umugana wawe. Nukuvuga ingurube za wa wundi hahandi uzavana icyororo ndetse n'ingurube zawe. Impamvu ugomba guhuza amakuru y'ubuzima bw'imigana yombi ni ukubera iki? Ni ukugira ngo umenye mu by'ukuri niba izawe zifite indwara uko uzabigenza, niba izaba utazizeye uburyo uzabigenza. Ibyo bizagufasha kuvuga ngo reka za zindi nzanye aho kuhita nzivanga n'izanjye nzishyire ku ruhande, mbanze nziteho mu gihe runaka. Turaza kubibona imbere. Hanyuma nziteho mu gihe runaka, mu gihe zaba zazanye umuze utazaduka mu zindi. Cyangwa se
muzo mfite zitazanduza izo nzanye. Turimo turabyumvikana aho ngaho. Wowe rero ugiye gutangira ibingibi nubwo bitakureba cyane kuko ntiwahuza ibyo udafite, ariko kumenya imimerere n'imibereho y'ingurube ugiye kuvanamo icyororo nawe byagufasha ukamenya niba zirwaragurika, niba baziha imiti, niba hari icyorezo giherukamo. Ibyo byose bigufasha kumenya uburyo wakwirwanaho. Ingingo ya 5, umaze guhuza ubuzima bw'imigana yombi cyangwa se kumenya amakuru y'ubuzima bw'ingurube zaho uzavana icyororo ndetse n'izo ufite, cyangwa wowe ugiye gutangira kumenya ubuzima bwaho uzavana icyororo, ni byiza gutegura ikiraro cya kato. Iyo tuvuze akato muri ibi bihe abantu batekereza byinshi, ariko ni ibisanzwe mu borozi, baba borozi b'ihene, baba amatungo yose ubundi ugomba kugira ikiraro cya reserve cyagenewe akato k'ingurube cyangwa se kandi matungo. Impamvu ikiraro cya kato kiba ari ingenzi, igihe tuvuge ufite ingurube 3,000 ariko ukabona harimo yirwaye ibintu bidasobanutse, uhita uyivana mu zindi ukayishyira hahandi ku ruhande ukayizora, icyo bita isolation pen. Isolated, igomba kuba isolated from the rest of the animals. Igomba kuvanwa mu zindi gashyirwa ukwayo, ikitabwaho kwayo, niba ari ukuvurwa ikavurwa, aho kugira ngo izagaruke yanduze izindi. Ikiraro rero cya kato ku ngurube nshya uzazana mu ifamu ni ingenzi, kubera impamvu nababwiye mu kanya. Ibi bigufasha kugenzura niba ingurube uzanye nta muze zizanye mu zindi zisanze aho ngaho, cyangwa se niba izo zisanze zari zisanzwe zirwaye zitazanduza. Murabyumva? Ukabanza ukita kuri zimwe ukazitaho ukazivura kugira ngo zitabweho neza, nizimara gukira cyangwa se zitagaragaza uburwayi ubone kuzivanga. Ariko hari abantu agenda akagura ingurube ntibaguze 5, yari asanzwe ndafite izindi 5, tuvuze njye ingurube z'imicuko winners cyangwa se growers zitangiye kuva ku mezi 4 kuzamura, agahita azifata zose akavanga ngo n'ubundi zose ziri mu rugero rumwe, ngo reka nzivange kubera ko zifite hano hari imbehe nini, uburiro bunini, ngo zizajya zikwirwamo. Ariko mu by'ukuri uvanze amatungo 2 atandukanye, kandi mu gihe imwe yaba yazanye uburwayi, ubwo uhita bukwirakwira ku makosa yawe waba ukoze. Ni byiza rero gutegura kino kiraro cyagenewe akato gishyirwamo ingurube nshya uzanye kugira ngo zitabwe mu gihe runaka, nizigaragaza ubusembwa zitanduza izindi, nizitagaragaza ubusembwa ubone kuzivanga n'izindi. Ikindi kintu umuntu yavuga ku bijyanye n'ibi ngibi nuko nk'icyo twasorezaho ni kwemeza inkingo ndetse n'uburyo bwo gufata neza amatungo yawe ingurube. Kubera iki rero? Hari ikintu twavuze cyo kuhuza abaveterineri 2, wawe n'uwaho uzagura icyororo, bakaganira ku buzima bw'amatungo agiye kugurwa. Impamvu nuko baba bashaka kumenya ko bihagaze kugira ngo nihaba hari ikibazo cy'indwara bitazateza ikibazo. Kwemeza rero inkingo ni cya gihe ugiye kugura icyororo bakakubwira bati ntabwo twaherukaga gukingira, biragusaba ko nuzigezayo uzaziha imiti. Ntiduheruka kuziha imiti y'inzoka, uzaziha imiti y'inzoka. Ntiduheruka kuzitera amamultivitamine, ibyo ngibyo uzabyibuke. Hanyuma noneho ugahitamo inkingo ushobora kuzaziha, ndetse no gufata neza za ngurube uzanye mu kiraro uzizanyemo. Kubera iki tuvuga kuzifata neza ikiraro uzizanyemo? Reka mbaho urugero. Hari abantu borora mu buryo butandukanye. Mugenda hirya no hino cyane cyane mu borozi batarabigira umwuga cyane, muzasanga hariho abubaka ikintu kimeze nk'urutara bagashyiraho ingurube hejuru kugira ngo ya myanda n'ibisigazwa by'ibiryo bimanuke munsi y'urutara bibore bavanemo ifumbire. Ubwo ni uburyo bwabo bwo korora. Hariho abandi usanga ibiraro byabo barabipavomye bagakoresha concrete. Ubwo ni uburyo bwa kabiri. Hariho noneho n'abandi bacukura indake bakazishyira mu ndake, ingurube ikiberamo aho ngaho, ugasanga nta hantu ihurira n'izuba. Ubwo rero nujya kugura ingurube ugasanga yibera mu ndake kandi uzayishyira mu kiraro gikoze na konkase, ubwo urumva ko bitazahura pe, ntabwo bizahura. Nawe urabyumva, ni hahandi izabona izuba igasizora ikirukanka ikaba yanakwirwanaho igakomeretsa umuntu. Kubera iki?
environnement yari yororewemo ntabwo ariyo uyijyanyemo. Guhuza imyororerwe yayo n'aho uyijyanye ni ingenzi. Guhitamo icyororo cyiza biguha inzira yo kunguka, ariko ugomba kwita ku makuru yaho kivana. Niyo mpamvu mu kiganiro gitaha tuzaganira ku kamaro ko kubika amakuru. Biragufasha wowe numara kubisobanukirwa, bizagufasha gukurikirana aho uzajya kugura icyororo. Ubaza amakuru yose, iyi ngurube yavutse ryari, yavutse ku iyihe mfizi, yarwaye izihe ndwara, yakingiwe kangahe, ibyara bingahe, ifite amezi angahe, iherena ryayo ni irihe. Bakwereke registre bagenda bandikamo amakuru, wihitiremo. Aborozi benshi ntibagira uburyo bwo kubika amakuru, ariko ni ingenzi kuko uretse n'ubuzima bw'ingurube binagufasha no kubika amakuru, binagufasha kumenya ingurube ibyirya, ku buryo binagufasha gufixa cyangwa se kugena igiciro cyuzagurishaho igihe kigeze. Sibyo? Reka rero mbashimire, mwakoze cyane kubana natwe. Mukore subscribe, mukande kuri subscribe kugira ngo amakuru yose tunyuza kuri uyu muyoboro, kuri chaîne, ajya abasha kubageraho. Uko tukiyashyiraho muhite mubibona ko tuyashyizeho, hanyuma dufatanye kwiga no kwiteza imbere mu bworozi bwacu.